urusengero ntirukwiye kwandura, urusengero ntirukwiye kwimika maraya, urusengero ntirukwiye kwimika ubujura, urusengero ntirukwiye kwimika ubusinzi. Oya, ahubwo zi eka nongere mbasuze mwese abagiye gukurikirana iki kigisho cyangwa ubutumwa bwiza, inkuru nziza kuri mwese. Mu minsi yashize twaganiye ku ijambo rikomeye cyane ryugarije isi. Iryo jambo ni ijambo cy'ubusambanyi twavuzeho. Ndabona ari icyorezo gikomeye, niko nababwiye ubushize, kandi icyorezo cyugarije isi, icyorezo gikubiye mu ngeri nyinshi, gifashe ku bagabo, abagore, ni icyorezo gifashe ku rubyiruko, abasore n'inkumi, ni icyorezo gifashe ku basaza n'abakecuru. Hano mu mujyi aho dutuye hari abandi bantu benshi babyise ngo ni abapfubuzi, gupfura, ubusambanyi bureze, ubusambanyi ni ikintu kibi, ni umuco mubi, ni icyaha cyishe benshi. None rero amazina yanjye, mbere ko tugira icyo dukora kindi cyangwa tugira icyo tuvuga kindi, amazina yanjye ni Nzungize David, umupastori. Yesu yangiriye neza, yarankije, nakiriye agakiza, nakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye. Ndamushimira rero, ndashimira Imana Data twese ama Yesu Kristo, ndashimira Imana kumpa umwuka wera nk'umufasha. Hamwe n'ibyo rero, kuva muri iyi minsi turagenda tuvugana kuri iri jambo. Ejo bundi mu minsi yashize nababwiye ubusambanyi n'ingaruka yacyo, mbabwira n'umuti. Umuti ni umwe, umuti ni ukwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Nta kindi cyabasha kugukiza ibyo ngibyo, ukitandukanya nabwo, ukamwemerera akagutegeka. None rero uyu munsi mwebwe mugiye kunkurikira mwese abagiye gukura ijambo, n'undi turagaruka kuri iki cyorezo, kuri iki cyorezo cyugarije isi, mu bazungu, mu bashinwa, mu banyamerika, muri Canada, muri Afurika. Bamwe babigize n'umuco, ubusambanyi wabaye umuco, ariko ubusambanyi ni icyaha cyica mu buryo bw'umubiri, cyica mu buryo bw'ibitekerezo. Ni ikimungu ubukungu, ni ikimungu gitwara ibintu byawe. Nabonye umuntu wasambanye, asambanye na maraya, abura icyo yishyura, amutwara imashini, laputopu, amutwara inkweto, aramusaka amafaranga yayagiza. Ubona aramubonye n'amaso yanjye, kandi yari yamucishije hejuru urukuta. Urumva arasambanya, azi ko harimo uburyohe, ariko harimo n'ugusharirwa gukomeye cyane, bamutwaye utuntu twe. Genzi n'undi bakubise bamumena hano, ijisho bararimena. Ubwo busambanyi rero ko ari icyorezo kino cyica abantu, icyo gituma twahagurukiye kuvuga ubutumwa, kugira ngo abantu bahinduke, bave muri bwo, kandi bahindukire Kristo, kuko ari wo muti wonyine ushobora kubakiza. Amazina yanjye namaze kuyabwira, Reverend David Nzungize. Reka dusenge mbere ko dutangira. Mana ishobora byose Data twese, tugushimiye ubuntu bwawe utugiriye, tugushimira urukundo dukunda, tugushimiye imbabazi zawe. Iri jambo tujye gusangira n'abantu benshi bagiye kunkurikirana, bazanankurikirana mu minsi iri imbere, bose ubagirire neza. Ubwiza bwawe bube kuri bo, Mwami Imana. Abaza guhinduka ubaha umugisha, kandi abagitekereza gufata umwanzuro ubashyiremo umwete, umwuka wera basange kandi abakoreshe. Urakoze rero Data, nanye unkoreshe ugiye kurigabura, umpe imbaraga, kandi icyoroshye kigaragare ubateze amatwi iri jambo. Ikubwiza Kristo Umwami wacu tubisabye, amina. Rero nshuti zanjye, ubu muri aka kanya n'ubundi ndagaruka muri iki gice, nshaka ko tubanza tugasoma ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto. Ni ijambo rikomeye cyane nshaka ko tuvugana, urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 8 ku murongo wa 18.
mbere yuko nza kubabwira icyo ntekereza. Ejo numva mbabaye cyane, numva mbabaye kubera iki cyorezo cyugarije ingeri zose. Numva nsaba Imana mu mutima mu izina rya Yesu ngo abantu bagikire, bagikire kandi babivemo. Ariko uyu murongo uravuga ngo ni mu rwa mbere Pawulo cy'Abakorinto igice cya 8 ku murongo wa 18 cyangwa ntangire kwa 17 n'ubwo byumvikana neza, ariko ubifatanya n'umwami Yesu ababaye umwuka umwe nawe. 18 muzibukire gusambana, ibindi byaha byose umuntu akora bikorerwa inyuma y'umubiri, ariko usambana abakoze icyacyo mu mubiri we. 19 mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge, kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana, iri jambo ry'Imana rishaka kuvuga iki, riradukangurira iki? Ni ukuvuga ngo uyu murongo uravuga ngo muzibukire basore bagabo, muzibukire ubusambo, muzibukire iki kintu kirakomeye cyane kitakwica. Imibiri yanyu icyo Yesu adusaba ngo imibiri yacu, kuko turi insengero z'umwuka wera, aba ari cyo kijya imbere, ari cyo dushyira imbere. Ijambo ry'Imana rero riratubwira ngo muzibukire ubusambanyi. Ndasaba umwuka wera kugira ngo wumvire ijambo, muzibukire. Iyo umuntu yafashe gutya akagutera ibuye, ushobora kuryizibukira rigaca hirya ukarikwepa. Mukwepe ubusambanyi bwugarije abantu, bwugarije abazungu. Abazungu noneho mu minsi yashize nawe ubwiye ko abazungu ubungubu noneho basigaye ari ibitinganyi, ikigabo kirongora ikindi. Nahani iwacu i Rwanda birahari. Ndabaza arabo nigeze kuganira nabo, nzakibaganiriza mu minsi iri imbere. Uzakora sabu zajyamo bizajya bimugeraho ku kanya. Mwereke ukuntu abantu b'ibitinganyi buzuye muri iki gihugu. Icyo nzakivuga ejo bundi. Ni icyaha cyatumye imvura itagwa, cyatumye abantu baba ibimuga, ni icyaha cy'ubusambanyi cyatumye abantu bamugara umutima, abantu babaye bakajisho, abantu ntibagifite imbaraga kubera icyo cyaha. Abazungu rero bageze mu gihe cyo kuryamana n'imbwa, cyo kuryamana n'injangwe, cyo kureba ni icyaha cyarabugarije, ni icyorezo kuri bo. None rero nani wacu kirahari, ariko turacyafite ibyiringiro. Ibyiringiro ni ibingibi ngo muzibukire basore, muzibukire ubusambanyi bagore, muzibukire ubusambanyi basaza, muzibukire ubusambanyi nkumi, bana bato. Nta mpamvu yo kujya kugerageza ngo wumve ukuntu bimeze. Ese biraryoha? Ndashaka ko muzasubiza mu kanya. Ndaza kubashyiriraho iryo jambo, ndaza gusaba manager wanjye aze kuza kunshyiriraho iryo jambo. Ndaza kubabaza, ese ubusambanyi buraryoha? Igisubizo ni mwebwe. Kandi nizeye ko uyu munsi ndashaka kwakira abantu 500, bakeya ni 500, muze kunsubiza mumbwire ese buraryoha. Nicyo gituma abantu babwirukiramo bose. Ugasanga n'agasaza rukukuri gafite imyaka 85 arajya gutereta inkumi, babafatiye ku macumu. Buraryoha ubusambanyi? Niba buryoha umbwire. Ariko njyewe ndakubwira ngo muzibukire ubusambanyi, kuko iyo mibiri ijya gusambana ni insengero z'Uwiteka. Ibyiza rero icyo nagusaba uyu munsi, uzibukire ubusambanyi, kuko ngo ni icyaha gikorerwa mu mubiri imbere, si icyaha gikorerwa inyuma. Umujura agenda kubikira akiba, bamufata bakamukubita,
akagenda afite ibyo bisare ari kujya gusambana umusambanyi arabanza agacunga agacunga inguni zose yewe no muri hoteli yiri abaza agacenguza wumva ukuntu ari icyaha kibi mbakangurira kukireka ndi umupastori nakire Yesu kandi ibyo byaha nabinyuzemo mbivamo Yesu yambambiye ku musaraba kugira ngo nkire araducungura none rero nshuti zanjye ndakwinginga ngo zibukira si icyo cyonyine n'ibindi byose kitangirira mu irari kitangira mu gutekereza tugize umugisha rero yuko dukoresha iyi TV yacu ni umugisha dufite kugira ngo bibagereho abantu benshi muzadukurikirana ndizera ndashidikanya kuzakira wowe uzumvira ijambo uzakira umuti turawufite ariko none uyu munsi ndibaza kuki ibikorwa mu bana kuki ibikorwa mu bagabo kuki ibikorwa mu basaza kuki ubusambanyi bukorwa mu bakecuru ukabona agakecuru kari ububa ngo karashaka kukarashaka kukarengera urakarengera mu biki koko jyewe nzi umuntu wagiye kwa muganga yarasambanye n'umwana afite imyaka 56 asambana nawe ngo yirengeraga wirengeraga mu biki azindukira kwa muganga atinya ingaruka azi ko bamu ingaruka azi ko yanduye noneho muganga aramubaza aramubaza ati bite bimeze gute ati ubu narije kugira ngo mundebe barakurebera iki ako gakecuru kajyaga muri ayo manjwe gashaka iki genda yita amanjwe urayita iki nakubaje ese ubusambanyi buraryoha niba buryoha tanga ibitekerezo byawe ukore sapu niba buryoha ndaza gusaba manager aze kuza kunshyiriraho kandi ndakurikirana neza ndamubaza abantu bamaze kugira ibitekerezo bagabo rero ese ubusambanyi buraryoha nicyo gituma bwatwaye abantu ese ubusambanyi bwamaze urubyiruko buraryoha ko genda mbabwira ngo mu buzibukire ahubwo abantu bakabwinjiramo uko bashaka nakubwiye ngo urugero rw'umukecuru umukecuru ngo yaragiye kwiyaranja uri yaranja mu biki ko ingaruka nazikubwiye ko n'ubundi ingaruka zizagenda ntizishira zihoraho none rero muzibukire ubusambanyi kuko ibindi byaha byose umuntu akora bikorerwa inyuma y'umubiri ari kusambana abakora icyaha cyo mu mutima cyo mu mubiri we ntimuzi ko muri insengero z'Uwiteka urusengero ntirukwiye kwandura urusengero ntirukwiye kwimika amaraya urusengero ntirukwiye kwimika ubujura urusengero ntirukwiye kwimika ubusinzi oya ahubwo zibukira wakire Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe kandi n'uwakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo araguha amahoro niwe utanga ubugingo buhoraho bubonerwa muri Kristo Yesu umwami wacu niko urwandiko rwa Yohana yari urwandiko rwa Yohana niko ruvuga ngo ubugingo buhoraho niba ushaka ubugingo buhoraho ubugingo la vie eternelle ubugingo buhoraho bubonerwa muri Kristo Yesu umwami wacu nuzibukira ibyo byaha nuzibukira ubwo busambanyi nuzibukira ubwo businzi nuzibukira ubwo bujura nuzibukira ayo magambo ndagukangurira ndakubwira ndi umupastori ndagukunda igituma ngukunda n'ubuhanuzi nkuzaniye ngo muzibukire ibyo byaha ubwo busambanyi ngo kuko bwonona umubiri kuko bukorerwa nk'imbere nuzibukira rero ugakingura umutima wawe kuko ijambo ry'Imana mu byashyushye cya gatatu umurongo wa 20 aratuvuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niwe uva ijwi ryanjye agakingura ndinjiriwe dusangire ngo mpagaze ku rugi ndakomanga ese witeguye guhekwa n'umwami Yesu kuyo yaguhetse aguheka neza umugongo we ntubabaze umwemerera uzibukira ubwo busambanyi ikibazo cyanjye rero ufite ni iki ngiki ese babijyamo kuko biryoha unyandikire ukore sapu n'umumara gukora sapu uyu munsi nize ko abantu 500 iki kintu tuzakiganiraho kugeza aho tuzakibonera umuti buraryoha niba buryoha nicyo kibajyana genda kubwira ngo zibukira nanjye nzakubwira icyifuzo cyanjye nanjye nzakubwira igitekerezo cyanjye ariko uracyumva mu nyungu
ubusambanyi ni ikintu cyugarije isi, ariko Yesu Kristo niwe gisubizo. Yesu Kristo niwe gisubizo. Umwuka wera niwe muhamya. Iyo ubivuyemo ubona ubugingo buhoraho. Iyo ubivuyemo ubona amahoro yo mu mutima, urasinzira. Kuko nurari uhangayikishije n'ingo z'abandi, nurari ubundabunda mu ngo z'abandi. None rero uyu munsi ndakurarikira kuzibukira ibyo byaha, ibyo byaha kugira ngo ubone ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho ubonerwa muri Kristo Yesu umwami wacu. Ubugingo buhoraho ubonerwa muri Kristo. Nta handi. Niba ushaka ubugingo buhoraho, nukwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Niba ushaka amahoro, nukwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Niba ushaka imbabazi zo kuzuwa iteka ryose, niwe gisubizo, niwe muti, niwe byiringiro byacu. Abatekereza rero yuko Yesu yigeze ananiwe, ntiyigeze ananiwe, yagiye ku musaraba. Ndiho ndasoza rero uyu mwanya, ariko se ndawusoza nkubaza, ese ubu busambanyi buriho buhuruza abantu benshi, buriho buhuruza abakecuru, buriho buhuruza abasaza, buriho buhuruza abakobwa, abasore, abagabo, abagore, buraryoha? Buraryoha koko? Ese ubusambanyi buraryoha ku buryo abantu babuhururira? Muzansubize, ndashaka igisubizo. Ariko genda kubwira ngo ubugingo buhoraho bubonerwa muri Kristo Yesu. Wirinde ubwo busambanyi. Ndabinginga rero mu izina rya Yesu, kugira ngo niba buryoha ukore sapu, kugira ngo tubivuganeho. Ndakwinginze rero, ariko muri uyu mwanya turiho dusoza, wakire Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Urashaka amahoro? Urashaka ubutunzi? Urashaka ibyishimo? Urashaka umunezero? Ni muri Yesu. Muri Bibiliya yavuze ngo muri Yesu niho tubonera ibyishimo n'amahoro. Muri Yesu niho harimo amahoro. Wowe rero uzamuye ikiganza cyawe ubu ngubu ukaba unkurikiye, ndashaka gusengana nawe. Umaze igihe kinini uzerera muri ubu busambanyi, niba bwarakuryoheye uze gukora sabu kugira ngo ubwire. None rero uzamure ikiganza cyawe, irari ry'umubiri, ubujura bwawe, ingeso mbi zawe, imico mibi yawe, amacakubiri yawe, ngiye gusengera kugira ngo Kristo aguhindurire amateka, uhabwe irindi zina. Haleluya. Nanjye ndumva ijambo rifashije kugira ngo umwami Imana yacu yongere akurinda kugira imbabazi. Uzamuye ikiganza cyawe, uriteguye aho uri hose. Abazungu banyuva, abirabura banyuva, abashinwa banyuva, Abanyamerika banyuva, ese uzamuye ikiganza ngo dusengane. Niba ukizamuye rero ngiye gusenga, ngusengere. Abarwayi mbasengere. Data uri mu ijuru, ndakwinginga kugira ngo ibiganza bizamuye ubirebe. Abagabo n'abagore bazamuye ibiganza byabo, abakecuru n'abasaza, ndashaka ko wabona amahoro. Ubabariye ibicumuro byabo, usibanganye ibyo bakoze byose bitagwesheje icyubahiro. Bazibukire rwose cyane igisa nacyo. Ndabingingiye, umwuka wera abasange, wandika amazina yawe mu gitabo cy'ubugingo, bagendane amahoro ubu n'iteka ryose. Tubisabye ku Yesu Kristo umwami wacu, amina. Mwebwe rero mwankurikiye, ubu ngiye kubashyiriraho ikintu. Ndiho ndavuga kuri iki cyorezo, ese buraryoha? Niba buryoha, ngaho ugiye cyumbwira, kora sabu, tugire icyo tuzabivuganeho. Uyu munsi ndashaka abantu barenga 500. Ndashaka abantu bayenga 500 mumbwire uko mubitekerezo. Ndabizi mufiteho igitekerezo. Ubusambanyi babujya nko kuba buryoshye? Uwiteka abane namwe, Uwiteka abarinde kandi abagire neza. Icyo ni kibi cy'Imana. Uwiteka abiteho. Shalom, shalom.